ati vurwa neza kira. Wowe ufite indwara zananiranye zaburi imiti mavuru ya kizungu, humura narayirungu agufitiye imiti ivura indwara zikurikira: amaruzi, amategano, amahuherano, nyabingi, akanatsirika, amahembe, ibitega, ibitama, abazimu, abarozwe, ibisazi, imandwa, akanatanga umutubirinda. Anavura amibe, hepatite B na C, kugira ubushake mu gutera akabariro, umuvuduko w'amaraso, kwikinisha, nk'indwara z'ubuhumekero, asima, sinezite, inkorora, kubura ijwi, ndetse n'indwara z'uruhu nka vitirigo, amahumane, inkabya, intongi, ibiheri byo mu maso, umugongo, rubagimpande n'ibindi nka infeksiyo na trekomunasi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero zikurikira: 0783 17 92 95, cyangwa ukaduhamagara TV na Radio 1 byabashije kugera aho uwo mupfumu atuye. Mu nzu m'imbere afite ibikoresho akoresha aragura nk'uko yabyemereye umunyamakuru wa TV na Radio 1, ariko ibyuko ari we bihishe inyuma yo gutera aba baturage amabuye yabihakaniye umunyamakuru. Indaraguru indaraguru njye ntago nabije uraga iyo uraguru ukoresha iki? Njye nkoresha amahembe, njye ndi umuvuzi gakondo. Hanyuma dusobanure ibi bintu ukoresha ni ibiki? Ni na amahembe singaya simbere yanyu. Iyo uraguru ukoresha iki? Njye nkoresha amahembe, njye ndi umuvuzi gakondo. Hanyuma dusobanure ibi bintu ukoresha ni ibiki? Ni na amahembe singaya simbere yanyu. Biravugwa ko uri umwe mu bantu batera amabuye bano baturage, nibyo koko? Wapi, ibyo ntago birimo ubuyobozi bw'Ikinyarwanda, ubuvuzi bw'ubuhanga.